kuza kureba mu artiste nkaniga kandi none ari numwogoshi urumva yo anakubita ba mucongo kajyana kupa kupa urumva sasa biya abari tuba turi buhuza ibitekerezo tugakora ikintu kitabaho mu businzi ni wagiye kunkubitiramo umukororombya cyangwa inkuba none akintu mubwira nakintu mubwira kuko nayo yarasaze vongre zaramenetse ngira ngo hari nabantu bagenogosha abapasteri aba pasteri gutushora kumusanga hanga abacuruzi no gusha abadiakoni no gusha nogosha nyine ingeri zose mane nogosha ba mama abakecuru nogosha abakobwa nyine uzansangana buri muntu si ukuvuga ngo umuntu ni umu superstar umuntu ni umu star abazungu birabagora kubona kuko mu Rwanda abantu mfite baramagije abazungu mba abandi baniga abandi bakabona ubu iyi niyo look iyi niyo look Bushali ari buzamukane Dubai Ase we kunjanye Dubai zisa mbabari ne mbabari rao gato kabisa Hey guys, hope ko mumeze neza ndizera ko aho muri mumeze neza. Of course iyi ni Inyarwanda TV kuri micro muri kumwe nange Joshua hano ndi mu mugi wa Kigali. Mu nyubako ya TCB aho tujye kureba Wamuniga numwe mu bogoshi bakomeye mu Rwanda cyangwa sabogosha wenda biraterwa no kubivuga. Ukorera hano mu nyubako yatubwiye ko yashinze saloye noneho bwite aho ushobora kumusanga. Tujye kwinjira tumuganirize mu mumenye. Ese uramuzi Wamuniga ni muntu iki iki Wamuniga aratuganiriza tumuganirize twumve ibitekerezo bye nuko abikora yatugije amakuru yuko yashinze salon noneho tugize namahire tuwasanze abastari batandukanye B Threy was popping chiri is fresh B Threy and sawa ndashimira imana amakuru sinenge kumbuye my brother nanje narimba kumbuye bya hatari kabisa yana with the whole team nineza ariko nineza cyane kabisa tugusanze kwa Wamuniga waje kwa blessing wamenye ryari ko yashinze salon brother you know Wamuniga wacu ashize iminsi abimbwiye ariko yashinze mbere yuko mbimenye ko nabimenye ngiye mu banyuma byanze bikunze uyu munsi twiyongoje turaca na Bushali rero ko ari kwitegura concert ejo hanyuma nawe ndi kumufasha muri iyo myiteguro tuba duciye hano ngo turebe ukuntu tubigenze B Threy mu mutwe wawe harimo dread z'amabara tunaziheruka mu ndirimbo yawe nshyashya ufite ubu ngubu wenda abakunzi ba Inyarwanda TV na Inyarwanda.com bagukurikiranye muri aka kanya wayibabwiraho nababwire sisi dread ni hano ni hehe bazi gukora ibintu byinshi byiza byo mu mutwe ni hano babikora nuko bizi kwa Wamuniga hanyuma izi dread rero ni ibara rya atari nkunda urabizi ko icyatsi ni ubuzima niko bavuga zikaba n'izi kipe yanjye ya Kiyovu ntuzanyibagire umwana w'inyamirambo rwose niho Wamuniga banawe naze kubeshya B Threy uri umwe mu bahanzi bakomeye cyane mu Rwanda ufite n'indirimbo imaze ibyumweru bitatu yitwa Amabanga I think ni imwe mu ndirimbo nziza cyane wenda unayirebye imaze kurebwa n'ibihumbi birenga 82 ku baraperi biba bigoye ariko kuba mwabikoze Brace ku muhanda indirimbo igize nk'akajana itaragera ukwezi iba yabikoze byatari ya man cyane kandi Amabanga n'indirimbo buriya nanditse nkurikije ubuzima rusange turi kubamo muri iyi minsi bivuga ngo umuntu wese wayumva ashobora guhuza n'ubuzima bwe cyangwa bw'undi muntu inshuti cyangwa undi wo mu muryango ibintu nk'ibyo
Yeah, bagende bayirebe bay streaming bay sharing ahantu hose irahari kuri platform zose. Ewana ni gahunda namabanga subizi ya. Ngize namahire yo kuhitanye kubaza iyo ndirimbo wa mugani kubera iki wayisa amabanga ese namabanga yahe ya amabanga abantu barayiyaza ariko kubera iki wayisa amabanga. Urumva hari ahantu muri huko mvuga ngo imitwe ibitsa amabanga imitima yacu ifite agahinda. Bivuga ngo amabanga ikintu ibintu byinshi dufite mu mutwe nago turaba radio ku byexpressing hanze ngabantu babyumve biracyara amabanga nyine ye nabameneyeho make rero nago nyina muheto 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 wa mbere wa you already know the mixtape that's for real that's for real yeah real mixtape nana ikubajeho ndatwirukanga cyane iranga mixtape nyuma yaho harakurikira iki nibihe bikorwa ufite B Threy muri uyu mwaka wa 2022 B Threy fita amasingo menshi abanyarwanda barimo amasingo menshi byatari imbere yuko njya kuri mixtape ya kabiri rero muheto wa kabiri mushya bimise nk'abamene yeah for real ubwo twategereza mfite ibikorwa byinshi ariko ibyinshi muri byo marabibonaga gahoro gahoro abona nka nyuma ya mixtape hari amabanga ndacyari no kuyikoraho ko nda shootinga videos zizaza muri sama video yanjye na Bushali niki hari n'izindi zindi ziriho ziri zigiye ingewe ngenyene yeah wana ndashaka kuyipromoting aho gato kugeza muri sama ni nako imirimo yayo yari imeze na team yose nubwo tutaje kuririmba ariko for sure yandirimba ya Bushali ni ndirimbo nziza ni ndirimbo ya life kabisa ubona ko inkubitiro akantu gatoya asa niki ntaguhaye nakinya trap uzayitware uketse konje ntaruwawe no mutima ndaguhaye byose utware byose utware eh nakinya trap uzayitware wo uketse konje ntaruwawe no mutima ndaguhaye byose utware byose utware byose utware thanks my brother kandi reka mbe nkuretse we bakomeza kogosha hanyuma kuri uruhande kubona ho bushido numuniga wa muniga yoshua niga eh amakuru se meza meze fresh man blessing thanks so much kabisa ndakega ko atari ubwa mbere ninjiye muri isaro ariko ndabona ibintu byarahindutse kabisa yeah man much thanks wabonye generation muri sa yose turaza kwereka abantu abantu bose wagiye wigusha by'umwihariko ko tukiza reka bari ko wenda ndi butangire nkubaza tukinjira duhita tubonaho umutwe ngiye kuko muzi no mutwe wa Bushali kubera ko ndibaza ko ari amabara wayamusize mu mutwe mpari kubera icyo watekereje gushiraho bush man iyi baba shop ni ya abartiste noneho Bushali we wagira ngo afitemo n'icyumba walaye wana ni mu cyumba kiwe man hano ni kwa bush hano ni wa ni kwa buri umuyemu urabona muri generation yanjye barashyigikira cyane buri muntu rero muri iyi saromani navuga ko ari we hano ni kwa Bushali ni kwa B Threy ni ku wundi muniga hano amasayinari ni subabona abahungu bose twinjiye hano dusangamo B Threy hari ku murongo wa mbere ku murongo wa kabiri dusangamo Juno Kizigenza ku murongo wa gatatu dusangamo Bushali kubera iki biba bimeze gutya iyi saro yawe ni vibe zinarenze wenda izindi saro ni show ubwo abanyarwanda mani babyumve hano hantu nyine n'undi muntu utarahaza ushaka guhura n'icyamamare ushaka guhura n'umuntu ufana ushaka ahorera n'umuntu ufana ugahura nyine n'umuhanzi wawe utaragera hano subwo muzahurira he ndaranganyije amaso inyuma yanjye ndahabona niyo Bosco Arine Sano hirya hari Bushali n'abandi bahanzi batandukanye kurebera iki mu bantu bari mu Rwanda ari abangaba batekereje gushira ku rukuta na abangaba twabashije kuvugana ako kanya kuko njya gukora salo nyine nibo twari turi kuvugana cyane nabo bakiriya banjye bimena cyane duhorana cyane mu buzima bwa buri munsi nabo bakiriya bimena muhorana mu buzima bwa buri munsi wenda reka mpite nirukanka nkubaze igitekerezo cyo gushinga salo duherukana ari haruguru wenda ahantu utazi kuvuga ari huri nyuma yaho urambwira ngira ngo ndi n'umubambere wagije icyo gitekerezo ngo mani nashinze salo hanyuma ndakubwira courage kabisa none ndabona salo yarabaye salo
igitekerezo cyavuye bro mine mbere yuko nkora ibi biboro bya salo mbere ko nkora muri zindi salo ariko nyine aho nateganyaga gukora salo umwaka utaha uyu mwaka tugiye kujyamo mita rero mbona support mita nkubita kagasaro hano urakabona ariko ya rero ni baba shop y'aba artist ni baba shop y'abanyarwanda bose ni baba shop y'abantu bashagura n'ibyamamare byabo ya wabonye abatipe bogosha mu hano se na muniga twakora nutarenze abaniga bose bogoshira hano nabasaza bogosha ibintu byose byose bibaho ya rero mani kintu nakubwira cyo wa muniga kati baba shop ni empire empire mine bushi ko ndashaka gusika wabonye bushi nabonye cyane ubundi yo yicaye hano bayageze iwe ya wambwiye ko ari umwe mu bantu bagufashije ubundi wenda mbere yuko tunamuganiriza numwe mu ba rapper bakomeye cyane ubundi umufata uti bush mufata gute ngewe sibye kukubwira ngo bush mufata gute ngewe urabizi ko nigeze kuba umu rapper ubusanzwe ngewe nkunda hip hop nkunda life baririmba ya buri indirimbo zawe ari genzi umva nyine nkumva ndasaze wabonye ko nano music mba mfite mine Gengi yanjye cyane. Yeah. Rero urumva ko ngomba kumukunda man. Ngiye si ndi umuraperi nanjye. Yeah. Turaza kugenda tukigubazaho wenda nitugira ku buzima bwawe. Ariko reka tubanze tuganirize wenda n'aba abastar kugira ngo na nyuma uze kugenda wogosha abandi bantu batandukanye cyane. Reka tubanze tumubaze ikirara. Meze bitse. Yeah, niwaneza ni life is good chimuko nanzwe for sure. True. Ufite indirimbo imaze iminsi 10 yitwa kurura bro. Iri ya kurura kubera iki wenda reka tufate n'umwanya nubwo twayikoze inkuru ariko dufate n'umwanya wo kukikubazaho. Kurura ni video itaratworoheye ni video yadusabye kwitwa ba diaspora mu gihe runaka ariko na nibyavuyemo muri ibyo byo kwita nyuma y'ibyo byo kwitwa ba diaspora abanyarwanda bari kuyibona video nakeka ko abanyarwanda bari kugenda bayishimira umunsi ku munsi bakanabyerekana yes bush ni video wakoranye na Juno Kizigenza tunamusanze hano mu kanya gashize numwe mu bantu wavuze ko yagufanaga Juno niko yavuze ndetse nawe nyuma y'indirimbo n'ibyo yakoraga wenda bisanzwe umubwira ko wemere imiziki wa mufani gukorana nawe niki byakongereye se niki byamwongereye ntago cyabura kuko urabona Juno abafite public yiwe abatwaye ku mugongo nanjye mfite Kenya trap mfite ku mugongo urumva ya turasharingana turabapasanya agaselection kiyose niko wundi babyita abajene agaselection kiyose vuba amahire tugusanze kwa Wamuniga umusatsi bari kuwongeramo ibindi bintu niki waje ufite design ese iyo utekereje design uhamo Wamuniga ukamubwira ngo ngiye nkorera iki ngiki cyangwa se uragitekereza ukakimuzanira igitekerezo niganuka kunda kubisha mbere yuko ajya mu bintu by'imisatsi gukora mu biwara abantu ari umu artist ibintu byo gushushanya sasa niwe muji njye wankomye kuva na mbere ucongo wiwe wagira ni kupakupa nshiraho kupakupa umusatsi ya iga ni umu artist kuva na mbere yuko ajya mu bintu byo gushushanya iyo nje kumureba mba mvuga ati nje kureba umu artist mugenzi wanjye nkuko ngiye nkora music nanjye nkaba wenda hari ibintu nzi ku ma designer nakwidirectingira ibintu kuza kureba umu artist nkaniga kandi none ari n'umwogoshi urumva we anakubita ba umucongo ukajya ni kupakupa urumva sasa abari tuba turi buhuze ibitekerezo tugakora ikintu kitabaho
ubusinzi niba giye kunkubitiramo umukororombya cyangwa inkuba none nta kintu umubwira nta kintu umubwira kuko nayo yarasaze vongre zaramenetse niga vongre zaramenetse yes bush rumwe mu basitari bagezweho muri ni mitsi ndetse ntago yigeze uva kuri top ngiye kuko nkozi nicyo navuga ufite igitaramo muri arena ku munsi wejo hari nibindi warumaze iminsi uko bisemo ndibaza ko uzerekeza Dubai ryari umunsi wejo nzagwa nzifite igitaramo muri arena abanyarwanda ndabatumiye nibiki kiganiro muragishiranze uyu munsi abanyarwanda ndabatumiye ejo tuze duhurire muri zangutenye noneho nshaka noneho ko tubigira umuco cyane duguharanira ko tubigira umuco cyane kurusha kubigira bu gangster Bush iyo ubona injyana ya kinya trap ari iyoboye muri uyu murwa ariyo njyana igezweho niko navuga kuko urumwe mu bahanzi wayiharaniye biranshimisha kuganira n'umuntu nzi na haso washiyemo n'uburyo wayirwanda wowe ubibona gute nk'umurapera injyana ya kinya trap ni ibintu nyine biba bigomba kudushimisha kuko iteka n'iteka twese tuba twifuza gukura kuva mu nda za ba mama wacu tukamenya ubwenge tuba dukeneye no kuva mu butoya tukaba bakuru Kenya Trap yo mbona ari injyana imaze gukura ndishima cyane nkanashimira Imana kuko iba yaramfashije kuba nashakira wenda inzira y'abari munsi yanjye bazifuza kuzana izi njyana zabo cyangwa bazifuza gukora umuziki urabona nk'ubu ntago ibintu bikiri kuri rwa rwego rwo kuvuga ngo ni amashyamba ngo ni za giti byabiye by'imiziki ya za butare twarabitaye ya miziki yazahuye ngo utava ngo huye ngo ntago zatwika uri kubyumva twarabitaye ubu ni ugukora umuziki mwiza ukikorera akazi Kenya Trap Imana ijigumya iduhe umugisha naho umugisha n'abavandimwe bose abifuza gukora umuziki bose batinyuke inzira zaraharuwe bizi ku bintu bya butare byahuye wenda singiye kubikubazaho cyane ase wa mugani urebye muziki wa mbere ukuntu wari umeze ni ibintu byari bigoye kubera iki babifataga muri buri buryo umuntu utavuye butare ngo ntiyatwika ukubera nyine amasti sinabyita iki kindi kubera amashyamba yabo bakuriyemo bafite amasilenge y'amashyamba no kuba bari bafite umuziki nyine ufungiye ahantu hamwe umuziki wari ufungiye ahantu hamwe utereye ahantu hamwe umunyamakuru baziranye n'umuhanzi bariganye ndumva rero hari n'ama radio station yabarika TV ndakeka ari imwe ya ariko nyine ndakubwiza ukuri ya ubu ibintu byarahindutse Joshua Wamuniga cards ni ahantu hashyashya by'umwihariko dusanze uri kugusha Bushali hanyuma iyo ugusha umustar nk'uyu muraperi abandi ba star batandukanye twabonye B Threy twabonye n'abandi batandukanye tugenda dusanga ahanga uba wumva mumeze uti wumva bimeze gute nka vibe zawe ani bushi yakubwiye ko ngiye nakuze nkunda ati papa ntago nize ati mu ishuri ariko nakundaga gukora desi rero iyo ndi gukora ibi bintu mba numva bindyoheye nubwo naba ndi bubibonemo amafaranga noneho cyane no kubikora ku batiste urumva kimo mba mfite mba mbigendera n'amafiyeri mane nubwo namwogosha umunsi wose nkahita nitahira ngiye mba numva mfite ibyishimo muri njyewe arambwiye ngo ntago azi ikintu ugiye kumukora mu mutwe wawe n'icyo ugiye kumukorera njyewe ari ukuntu mumiriza nkareba umuntu mu mutwe nka bushi ejo urabizi ko afite performance kandi ntabwo abantu baheruka ko ambaza iminsi yarisize amakanta mu mutwe w'umusaza abantu baramwibagiwe
ejo ifoteje izatambuka nawe uzayibona mane umba shako buri giye nyine aba ari umuniga wanje utandukanya nabandi bush batangiye barumva nyine yasa nabandi bapeti bose bagomba kuba buri muntu afite look wabonye B Threy ukuntu ari gusa nagagomba gusa na bush bush nawe agomba kugira look yiyo nundi muniga wese uzangana ngiyewe reka tubanze dutegereze turebe ikintu bagiye kugukorera abanze na chaprishe wenda turagenda tuganira nyuma nyuma yuko tumaze kubona ikintu yamaze kugukorera shimye cyane niga yamani Joshua murakoze cyane ariko abanyarwanda ko baberetse location kwinjira hano nya cyane iyi nzu yegeranye uzamuka tedemiro uhita winjira hano umanuka hano la bona trevese na hose yanye imbere ya simba mu mujyi uhita winjira hano uyu muhanda umanuka kuri city plaza uhita ubona baba shop yanjye mbegeragaragarire ha amafoto y'abartiste hari hariho bushari hano uhita umubona ku matentire ku muryango nizere ko nta muntu uzayoba mane ya kandi mbasabye kuneza imbere mbasabye support zanyu hey nanjye nzatera imbere mfashijwemo n'abanyarwanda mane thanks bro thanks brother ndabashimiye cyane muri abantu barenze murakoze